Ndizera ko umeze neza ukomeye, Imana ishimwe. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Uyu ni umunsi wa mbere dutangiye icyumweru muri uku kwezi kwa kabiri twinjiyemwo. Imana yantegetse ngo nze dusengane. Iki ni icyumweru rero nahariye icy'amasengesho. Birashoboka imiryango yawe yarafunzwe, inzira zawe zarafunzwe. Hari abarozi baje bafunga inzira zawe, hari imyuka yaje ifunga inzira zawe. Birashoboka hari imivumo ituruka mu miryango, hari imivumo ituruka ku bisekuru, hari imivumo iri ku buzima bwawe. Birashoboka hari n'abantu bakuvumye, hari abavuze ngo nta hantu uzagera. Nje kuba nsengana nawe iki cyumweru. Imana ifungura ubuzima bwawe, Imana ivumura ubuzima bwawe, Imana ifungura inzira zawe. Uze kubunyemerera, uze kuba dukorana rino sengesho muri iki cyumweru cyose. Imana igiye kukugirira neza. Nyemerera dusengane. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana ibohora, uri Imana igira neza, uri Imana y'amasezerano, uri Imana itabara, uri Imana ihindura ibihe, uri Imana ibohora, uri Imana icagagura imigozi. Hejuru y'imbaraga zawe nta zindi mbaraga zihari, hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga zawe, hejuru y'imbaraga z'ibyaturwanyije hari imbaraga zawe. Mwami Yesu Kristo, ngwino ubohora ubwoko bwawe, ngwino ubohora uyu mumama, ngwino ubohora uyu mumama. Udore uyu mumama araboshe, amaze igihe ari ku migozi. Imigozi yamubujije iterambere, imigozi yamubujije kugera ku mugisha we, imigozi yamwiciye amahirwe. Dore baramufunze, abarozi baramuzirika, ariko ndamubohoje mu izina rya Yesu. Ndacagagura iyo migozi, iyo migozi nicike, iyo migozi nicike, iyo migozi nicike mu izina rya Yesu. Ndamuvana kuri iyo ngoyi, ndamuvana kuri iyo ngoyi, ndabohora ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Mukureho uwo mwuka w'indwara mu izina rya Yesu. Bamufungishije uwo mwuka w'iyo ndwara, ariko ndamusengeye uwo mwuka w'iyo ndwara numuveho mu izina rya Yesu. Ndafungura ubuzima bwe, ndafungura ubuzima bwe, ndafungura ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Reka umusubize amagara mazima mu izina rya Yesu. Amaguru yabe mazima, umugongo ube muzima, mu nda yiwe habe hazima mu izina rya Yesu. Umutwe ube muzima, intekerezo ziwe ndazifunguje mu izina rya Yesu. Ndasengera umukobwa, fungura ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Ndasengera umusore, fungura ubuzima bwe. Ndasengera umugabo, fungura ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Ndacagagura ibyo biziriko, ibyo babashyizeho, ibyo babafungishije, iyo myuka mibi, izo mbaraga mu izina rya Yesu. Ndacagagura, ndazimya ibicaniro biri ku buzima bwabo mu izina rya Yesu. Buri gicaniro cyose kibakurikirana ndakizimya mu izina rya Yesu. Birashoboka baramutongereye nazagira icyo ageraho, ariko ndabyanze mu izina rya Yesu. Ndakubita hasi iyo myuka mibi, izo mbaraga zikuzimu mu izina rya Yesu. Ibyo bamutongereye, ibyo bamutumye mu izina rya Yesu, ndabisubiza iyo byazananye mu izina rya Yesu. Ndamubohoje mu mbaraga z'umuriro, mu mbaraga z'amaraso mu izina rya Yesu. Reka bahoke, reka abe muzima, reka agere ku nzozi ze, reka agere ku iterambere mu izina rya Yesu. Hari ibyo bakoze, hari ibyo batongereye atazagira ibyo ageraho mu izina rya Yesu. Ndabisenye muri aka kanya. Ndavuguruza imigambi yabo, ndavuguruza amajambo mabi ayo mwatuyeho mu izina rya Yesu. Iyo mivumo, ibyo bamuvumye ntazagira icyo ageraho mu izina rya Yesu. Iyo mivumo ndayimuvumura mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu reka mubohore, amaraso ya Yesu reka mubohore mu izina rya Yesu. Muri aka kanya turivumura imivumo yose, ibyo batongereye, ibyo bakoze byose mu izina rya Yesu. Ndashwanyaguje, ndubika, ndasenya, ndamanuye umuriro muri aka kanya. Buri mivumo yose nibaveho, buri mivumo yose nigende, ndayivuguruje mu izina rya Yesu. Amajambo ayo batuye ntazagere kure,
ntazatera imbere, ntazakizwe, ntazakorera Imana. Ibyo byose ndabivuguruje mu izina rya Yesu. Natuye gukomera, natuye umugisha, natuye kugera kure, natuye imbaraga, natuye gutsinda. Rebo sekori yabasa yamandarabo. Imbaraga z'Imana reka zimumanukire, imbaraga z'Imana reka zikore, imbaraga z'Imana reka zimubohore. Yakire kubohoka, yakire ubuzima, yakire imbaraga, yakire kubaho gushya mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti senze nizeye, amen. Wakire ibihe byiza, wakire imbaraga, wakire gukomera, wakire kugera kure, wakire kubohoka, wakire kuvumurwa. Iki ni cyumweru tuje kukuraho imivumo ku buzima bwawe. Iki ni cyumweru tuje kuzimya ibicaniro byose biri ku buzima bwawe. Iki ni cyumweru tuje gufunguza inzira zawe zasibwe. Imana ikugiriye neza. Ubu butumwa bwohereza inshuti zawe. Shalom shalom.